Muraho neza abakunzi bacu mudahwema kudukurikira hano kuri urubuga rw'abakunzi ba filime yacu yitwa The Homeless Girl. Uyu ni umwanya wo kuba twaganira kuri filime yacu. Ndabasaba kugira ngo mukande subscribe kandi nshimira namwe mwayikanze. Ese ibi bintu biri buze kuba byagenda bite, ko tubona ko Tricia akomeje guha keya Lewis, ariko Lewis murabona ko ibi bintu atabyitayeho, ndetse ahise abwira uyu mukobwa Tricia, akaba amubwiye ngo ibi bintu rwose ubu mba mbona urimo kwivuna, kuko ntabwo nshaka kuba nakinisha amarangamutima yawe, kuko ibintu byose wakora ntago byatuma mpinduka, ndetse ntabwo aribyo byanyereka ko unkunda. Ese Tricia azava ku izima bigenze bite, ko tubona ko nubwo Lewis amubwira gutya ariko atabyemera, agakomeza akihata, agakomeza akamuha keya? Murabibona byose, ariko ibi byose mubona ko abiterwa na mama Lewis ndetse na Nana baba bamuhata, bakamubwira ko akomeza kwihata, agakomeza kugerageza, ngo dore ko Lewis ari uwe ndetse ngo yamuremewe. Ese ibi bintu bakomeza kumwoshya bamubwira ngo nakomeze agerageze, muratekereza bizagenda bite? Noneho ko Lewis mubona akomeje kugenda amukurira inzira ku murima, amubwira ko bitashoboka, amubwira ko atamwiyumvamo bitewe n'uko arimo kumuha ziriya keya, arimo gukora biriya byose, amuzanira icyayi, aza kumukarabya ibirenge. Ibi byose murabona ko Lewis bitajya bimukoraho na gato. Ahagikora abwiza ukuri Tricia, ariko Tricia ntago ajya yumva na gato. Ese guys, ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bitereka? Mbasaba kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri gutekereza bizaba byagenda. Ese Tricia murabona azava ku izima bigenze bite, ko tubona ko agahinda gakomeje kumushyengurira mu mutima, kuko igihe yicaye ari wenyine aba yigunze? Mwabibonye ubwo mama Lewis yamusangaga yicaye muri salo, yasanze yigunze, ariko amubajije ati: "Ufite ikihe kibazo?" Aramusubiza ati: "Nta kibazo mfite." Ariko mu maso wamurebaga ukabona ko afite ikibazo gikomeye cyane. Namwe murabizi, gukunda umuntu utagukunda rwose birakubabaza cyane ndetse bikagushyengura, kabone iyo umwereka ibintu byose bigaragaza ko umukunda, ariko we ntabyiteho, akakubwira ngo ibyo bintu byose urimo gukora ntago byakwigera binkoraho. Ese guys, muratekereza ibi bintu bizaba byarangirira he, ko tubona ko Tricia rwose atari kuba yava ku izima ngo abe yareka kumvira mama Lewis ndetse na Nana? Muratekereza bizaba byagenda bite? Ku rundi ruhande, Nana turimo gukeka ko yaba akunda Dani bitewe n'ibimenyetso agenda agaragaza kuri Dani, ngaho ari kumuhobera. Mwanabyiyumviye ukuntu yari arimo kumutelefona, arimo kumubwira ngo "Ndagukeneye, nutaha uze kuba wanyura hano, hari ikintu nshaka kuba nakubwira." Ese ashaka kumubwira iki, ko twumvise ko amukeneye cyane, kandi mwumvaga ko yamubazaga utubazo twa fake fake? Ariko reka dutegereze turebe ikintu ari buze kuba yamubaza. Ndabashimiye mwakomeje kuba natwe, nkomeza kubibutsa gukanda subscribe hano kuri uru rubuga rw'abakunzi b'iyi filime, ariko mukomeza kudusangiza ibitekerezo byanyu. Ciao ciao.